urebye mu buzima bwanyu kuva muvuka kugeza uyu munsi umuntanyura muri byinshi ni kibihe mwanyuzemo mwumva byamartse ubuzima bwanyu amushobora kudusangiza ibibi birumvikana ko ikihe gikomeye nabayemo cyatumye ubuzima bwanjye buba marqué nkuko avugaga cyari ikintu gikomeye birumvikana ni genocide ntabwo mu bubi bwose natekerezaga ku bantu nibyo bantu bari barambiye n'ababyeyi n'ahandi sinumvaga yuko ikintu nka genocide cyabaho atari uko abantu batanganaga cyangwa baticanaga atari uko yewe ndetse na nibintu bibi byabaga nko kubuza abantu kwiga cyangwa iki ariko gutekereza ko abantu bakwica abandi kuriya byo byanabikoze ndi mukuru nari padiri mukuru ikibungo ukabona abantu barahindutse bisha abana bisha abagore bisha abagabo bisha abaturanyi bisha bene wabo ndakeka ari cyo kintu gikomeye cyane nanyuzemo mu bintu bibi mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi imwe mwari muri he neza wenda niba nkatubwira ku rugendo rwanyu muri icyo gihe gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi nari ikibungo ndi padiri mukuru wa paruwasi ni ukuvuga yuko byaje nk'uko abandi bose babibonaga igihe cy'amashyaka menshi haza amashyaka abantu bajya mu mashyaka bashaka hanyuma bijya kurangira hajya kuba noneho za power bambere yari imwe ifata abantu b'ubwoko bumwe ikabaha imbaraga zo gukora no kwica abantu cyangwa kubasenyera cyangwa kubagirira nabi haza ibibazo by'intera hamwe nk'ahandi ntabwo ari urugendo navuga ngo ni urugendo rwanjye genyine hanyuma rero igihe cya genocide abantu baduhungiraho kuri paruwasi icyo gihe aho narindi bamaze kuduhungiraho umunsi umwe baradutera kuri paruwasi turamanuka twese tujya kwa mureveshe niho biciye abantu bari bari aho ngaho bageze ku 1,200 twese niho twari turi hanyuma rero nk'abandi mu Rwanda icyo gihe dukizwa n'inkotanyi zaje batwicaga n'abandi bantu ntabwo ari bo gusa barahunga noneho tubyaza rwamagana na gahini niho twagiye tuvuye aho kuri paruwasi naho ubundi na mateka yenda gusa n'ayahandi kuko nta hantu genocide itageze mu Rwanda na mateka rero yenda gusa nk'ayahandi aho narindi naho bisha abantu benshi nkuko nabivugaga ubwo inkotanyi z'abagezeho ryane ndumva ahagana muri za 2022 z'ukwezi kwa kane zaje vuba kuko zaturukaga mu Mutara zimanuka kuko muri za 2022 ikibungo hari hafashwe tariki sinyibuka neza ariko ni muri icyo gihe ntabwo navuga ngo zatinze mu nzira ariko zasanze nkuko uko zaje zikanyura za Murambi zarakomeje Kabarondo Kibungo izaza mbese zigenda zigana mu Rwanda hagati mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu bijyanye n'uburezi mu bijyanye no gutanga akazi hagiye haba ivangura ariko none ndashaka kugaruka muri kiliziya ho byari byifashe bite byaterwaga n'ahantu n'ukuntu abantu babyumva nanjye nabaye muri diocese ya Kibungo muri iyo diocese kugira ngo ntangire urugero rwumvikana twari dufite umusenyeri wangaga ibintu byose by'ivangura nabaye padiri mukuru wa seminari imyaka 89 ntabwo nk'umwarimu iyo yazaga kunsaba akazi sinigeze mubaza ngo wowe uri bwoko ki ukomotse twamuhaga akazi turebeye dukurikiye ibyo n'abaseminari rero abaseminari ni seminari izaza
twakoraga byose kugira ngo wumve yuko nta umwana ari nkundi, nta usumba undi, ariko mu handi urumva ari amashuri nk'amashuri ya leta bagomba gukurikiza ibyo leta ivuga, kuko hari amashuri twari dufatanyije na leta kugira ngo uzabihindure byari bikomeye. Icyo gihe bakoraga ibyo ngibyo byivangura kandi n'abana n'abarimu babaga babahawe na leta, hari ubuyobozi gusa bukora uwo murimo. Hari rero ahandi bishobora kuba byara barakurikiye iyo nzira ya leta, si vuga amazina ariko birashoboka ko mu maseminari amwe wenda byabayeho uwumva. Ariko aho nzi yewe ni utaraho nagiye, ntabwo Musenyeri Gahamanyi wari uhari yakurikiraga ibyo bintu by'ubwoko, yashyiraga mu abana uko baje, wenda akaba yashyiramo umwana ariko nabyo ibyo ntacyo bitwaye, abana b'umuntu ukomeye baziranye w'umukristu akaba yamushyiramo, ariko tabujije abagomba kuza kwiga. Biterwa rero n'ahantu, biterwa n'abantu, ibyo ngibyo ni ukureba neza. Ndagira ngo utugereranyirize nk'umuntu mukuru wabonye u Rwanda kuva mwavuka, tugereranyize mu bice bibiri. Ugereranya ute u Rwanda rwa mbere 1994 mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi n'u Rwanda rw'ubu ngubu? U Rwanda rw'icyo gihe n'u Rwanda rw'ubu ni ibintu bitandukanye ku bintu byinshi. Ikintu cya mbere, u Rwanda rwa mbere ya Jenoside urebye nabitangirira kuri, ni u Rwanda rwabayeho mu gihe cy'abakoloni. Tubaho mu gikoloni ntabwo ari ukubaho utya gusa, ariko baguha n'ibitekerezo, tumenyera kubaho wumva ugomba guhabwa, wumva ugomba mbese hari undi ukurusha imbaraga no mu bibazo byawe. Tumenyera gusaba, tumenyera gusabiriza, tukumva ari ibintu bisanzwe kuko n'ubundi abo ngabo babaga baturusha imbaraga. Hanyuma hakurikiraho ikindi kintu, n'u Rwanda rwamenyereye icyo nakwita amafuti, rwamenyereye amakosa. Ukumva yuko wowe niba wize undi ntiyige ntacyo bitwaye, ndetse ukumva wagize Imana ni byiza, ariko wa wundi utagize izo Imana ntibigutere mpagarara. Niyo mu muryango ukumva yuko wowe wiga murumuna wawe ntiyige, wenda mushiki wawe akiga, undi muhungu muto cyangwa umukobwa muto ntiyige, kuko twabaga tuzi yuko tutatsinze, twabaga tuzi yuko batwemereye. Aho bavugaga gutsinda ni mu bintu ni mu maseminari, kuko ibyo byo ni amanota bakurikiraga. Garutse rero ku cyambere, u Rwanda rw'ubu ni u Rwanda rutubwira yuko tugomba kwigira, tugomba kwimenya, bitavuga iteka yuko biba byoroshye, ariko binahura n'ibintu by'ikinyarwanda cya kera, ba data batubwira batwigisha. Ndibuka barakubwiraga bati umuntu arigira iyo yibuze arapfa, ukamenyera yuko icyo uzaba cyo aho uzagera biri mu maboko yawe. Nubwo tuba tuzi yuko umuntu atigira wenyine, umuntu agirwa n'abandi, nubwo tuba tuzi yuko umuntu agirwa n'Imana, ariko ari Imana ari abo bandi kugira ngo bagufashe, ugomba kuba wowe ubwawe wifashije, ugomba kuba wowe ubwawe hari aho ugeze. Ubu rero icyo ni ikindi, noneho igisa n'icy'ubu, ubu ngubu abana bose barababwira bati mushobora kujya mu ishuri. Bivuga ko kujya mu ishuri kera wabaga wenda uri mu bana icumi bize iwanyu mu karere k'iwanyu, uri akataraboneka gukurumba mu bana icumi bose. Ubu rero n'abana batagira ingano ni n'abantu benshi, ntabwo kera bashakaga umusekereteri wa komine
ku gihe cyanjye ndi muri primaire bakamubura kuko ntaba bagazi kwandika. Ubu ngubu ni benshi birukanka ahubwo bashaka nka kazi nkako ntibakabone. Icyo ni ikintu gitandukanye ku buryo bukomeye. Bon, umuntu ashobora gukora za kugereranya ku buryo bwinshi. Hari noneho societe uko yari imeze icyo gihe, yari societe nzite nyo ifunze amaso kurushaho. Abantu bize bari bake, abantu bakangutse bari bake. Ubu ngubu ni societe nyine y'abantu bagendera ku bintu byo mwisi hirya no hino. Mutekereze yuko mbere icyo gihe nta na televiziyo yabagaho. Nta na televiziyo yabagaho, ni ukuvuga yuko twumvaga radio tukemera ibyo radio tubwiye, ariko nta wakubwira ati hari habaye iki ngiki bavuze batya, uretse radio zimwe ziburayi za RFI cyangwa iki. Bon, ikindi kigaragara ubu ngubu imbaraga igihugu cyahaye igitsina gore. Hari ibintu rero aho ngaho byinshi ku bijyanye n'abagore mu Kinyarwanda byahindutse ku buryo ari ibintu bigomba no kugira ikilibro, bigomba kugenda neza kugira ngo imiryango ishobore kumva yuko ibana, yuko umugabo n'umugore badatunzwe no atari abantu bashyamiranye. Mu gitsina gabo n'igitsina gore, abakobwa n'abahungu atari abantu bashyamiranye, ari abantu buzuzanya kugira ngo nyine igihugu gitere imbere, kugira ngo ingo zimere neza, kugira ngo abana bakure neza. Ibyo rero hari ikintu kivaho cyavaho umuntu akumva umugore akavuga ati bo wewe wa wandambiye ndagiye, cyangwa umugabo akavuga ati urugo ntacyo ndagiye. Ugasanga icyoroshye hari uburyo bwinshi bwo gutanya abantu aho kugira ngo habe uburyo bwinshi bwo kubahuza. Ku byerekeranye n'imiryango hari abantu batakiriho birumvikana. Kera umuntu yabaga ari mu muryango afite ba se waba, afite ba nyina waba, afite ba nyirasenge, afite ba bantu bashobora gutuma imiryango ikomera, cyane cyane niba ari n'abato bakagufasha, abagore bakuru bagafasha abagore bato, abagabo bakuru bagafasha abagabo bato kugira ngo bubake. Ubu ngubu ibyo bintu byose byarasenyutse bitewe hari benshi bapfuye, hari abahunze, hari genocide. Genocide ni ikintu gikomeye kandi kibi kuko gisenya, cyasenye. Genocide yasenye sinzi uko nabyita mu Kinyarwanda, tisi sosiyali y'u Rwanda irayisenya. Noneho abantu basigara banyamwigendaho, ubundi wari ufite abantu nibura bagufasha kugenda bakubwira bati komera humura bizarangira, bakajya hariya bakabwira undi utameze neza bati shaho wowe rwose uritwara nabi, bikamuhindura kuko ari mu bandi. Naho ubu ngubu genocide yatumye ibintu byose bisa n'ibisandaye, birasandara. Tujya mu bindi bibazo, ingaruka zayo, tujya mu bibazo. Genocide nibyo ni ikintu cyiza gishyiraho gitera umwijima mu ahantu abantu bari hose. Ni ibintu byinshi rero gukora kugereranya, hari ibintu byinshi ibyo ari byo byose. Noneho ikintu aho tugana ni ukongera gutuma wa muryango nyarwanda usubirana, ni ukongera gutuma mu bwiyunge haba ubwiyunge, haba ukubabarirana, haba ubumwe mu bantu. Nicyo kintu tugomba kugerageza gukora noneho, kubaka, kuko ibyari bihari byarasenyutse. Hari ibyo Leta ikora, hari rero n'abantu uko babyumva uko babaho. Icyo kintu cyo kubaka
kubaka sosiyete nyarwanda, kubaka umuco mushya w'abanyarwanda, kubaka imibanire mishya itavuye irenze ubwoba, irenze inzangano, kuko ubwoba n'inzangano byabayeho iteka mu bantu. Ariko noneho iyo noneho nta kintu na kimwe kibi kibibuza gukura no gukomera, byumva ibintu bigenda nabi kurusha.